umushinga wo kuvugurura imiturire y'akajagari mu Gitega cyangwa mu Cyahafi mu karere ka Nyarugenge byiswe Mpaziri Housing Project bigeze he? Ibyo tugiye kuvugaho. Niba aribwo bwa mbere ugeze kuri Sentence wakora subscribe tukibanira kuri uyu murongo ukumbi ukugeza update ku mishinga minini y'ubwubatsi mu rw'imisozi igihumbi n'ahandi wayikura usibye hano kuri Sentence. Kora like, kora share na comment ku byo wifuza kutubwira, icyo ushaka kutugezaho cyose twiteguye kucyumva kandi twagufasha ku cyifuzo cyose watugezaho. Kwezi kwa karindwi nibwo ubuyobozi bwa sosiyete ya Gasabo 3D aribo bakora ubugenzuzi mu mirimo yo kubaka uyu mudugudu cyangwa se uyu mushinga wa Mpaziri Housing Project. Ubuyobozi bw'ino company cyangwa se bw'iki kigo cya Gasabo 3D bwari bwatangarije igihe ko iyi mirimo yo kubaka igomba kurangira no kwezi kwa 9 2024, ariko nkuko tubibona ntabwo imirimo ariko byagenze. Twibuke ko imirimo yari yatangiye mu kwezi kwa gatatu, imirimo yo kubaka nyirizina yatangiye mu kwezi kwa gatatu, uri kumva kwihutisha kwabayeho, ariko nkuko ubuyobozi bwari bwabitangaje ntabwo ariko byaje kugenda nkuko turi kubibona cyangwa se turi dukoresha amaso yacu biri kugaragara. Kigaragarira amaso nuko imirimo yo kubaka itarashyirwaho akadomo. Nkuko muri kwibona urabona ko imirimo yo kubaka uno mushinga wa Mpaziri Housing Project ugizwe n'inzu zisaga 18 z'amagorofa ari mu bwoko bwa G+3. Yavuze G+3 ubwo no kuvuga inzu yo hasi yibariyemo no kabara amazu 3 cyangwa se etage 3 ujya hejuru. Ubu nibwo bwoko bw'amazu bwubatswe muri uno mudugudu wa Mpaziri Housing Project, aho ano mazu cyangwa se no mudugudu uri kubakwa mu murenge wa Gitega mu kagari ka Kabahizi, byose biri mu karere ka Nyarugenge. Uyu mudugudu ugomba gutuza imiryango isaga 688 yimuwe hari kubakwa aya magorofa, aho yimuwe igatanga ikibanza cyangwa se igatanga ibibanza biri kubakwamo izi nzu, ariko zikanono bakimukiramo ari amazu agezweho cyangwa se amazu atanga umutekano, dore ko uburyo bari batuye nkuko twagiye tuvugaho muri video zatambutse nyinshi zitandukanye. Twagiye dusobanura uburyo ahantu hari hameze, uburyo hari hatuwe, ku buryo kugera ku nzu yawe cyangwa se gutaha iwawe byabaga bigoranye, yaba bafite amamodoka buryo batabonaga za parikingi cyangwa se ababaga bakeneye ubutabazi bukenera nka ambulance, ku buryo kushyikira cyangwa se kubona ubutabazi byagoranaga. Bityo rero iyo miturire y'akajagari akaba iri kuvugururwa ishindurwamo amazu y'amagorofa ari ku rwego, ndetse kandi afite ibikorwa remezo bihagije, yaba ari imihanda kuko imihanda iri kubakwamo, ndetse n'ibindi bikorwa remezo bitandukanye, yaba ari amazi, yaba ari umuriro. Ibyo byose rero byakozwe mu buryo bworohereza ibikorwa remezo kuba byageramo, ko yaba ari internet, yaba ndetse n'ibindi bitandukanye byose, kurengera ibidukikije n'ibindi bitandukanye, uburyo bwo gutwara imyanda. Ibyo byose rero byazubatswe cyangwa se izinzu zubatswe bitekerejweho cyangwa se byatunganyijwe, byashyizwe ku murongo ku buryo bizorohereza cyangwa se bizatanga ubuzima bwiza, bigafasha abazahatura uburyo bazababayeho mu buryo bunoze cyangwa se mu buryo bumeze neza. Gusa bigaragara nuko imirimo iri kurangira, nkuko mubona inzu zaruzuye zose zarasakawe, bivuze ko igihe icyo aricyo cyose zizaturwamo, ariko imirimo ya finissage imwe n'imwe iracyakorwa, harimo nko gusiga amarangi ku bice bitandukanye, bitewe n'uburyo izi nzu zubatsemo. Ntabwo finissage ku bikuta zikenerwa cyane, yaba ari gutera ibipande, yaba ari gusiga amarangi ku bikuta, ibyo ngibyo ntabwo bikenewe cyane, kuko izi nzu nkuko twagiye tubisobanura technology zubakanywe, yaba ari ibikoresho byubakishijwe muri izi nzu, amatafari, ubwoko bw'amatafari bwakoreshejwe, uburyo yaba ari amabeto, uburyo yagiye ashyirwamo. Ibyo byose rero ntabwo bisaba finissage ihambaye, no gukotera, guhanagura amatafari, ubundi ukabona rwose ibikuta birasa neza bitagombere gusigaho amarangi. Bivuze rero ko ibijyanye n'amafinissage, amasuku ntago akomeye cyane cyangwa se ntago ari menshi cyane, kiretse amapavoma, gusiga uturange hejuru kuri dare yo hejuru, ndetse nkuko muri kwibona hari gusigwa amarangi ku byuma, byaba ari inzugi n'amadirishya, gusiga irangi ry'umukara, ndetse no ku magiriyaje cyangwa se za garidefu kuko hasizwe irangi ritukura. Hose hari ibyuma rero hasigwa irangi ry'umukara. Mbona umwihariko w'izi nzu kugira ngo zibe uniform, hose agomba kuba ari umukara, atari umutuku nkuko umutuku wasizweho mu buryo bwo kurinda umugese cyangwa se bizwi nka ntiruye. Rero inyuma hasigwaho umukara kugira ngo bise neza, kugira ngo umudugudu wose uzabe usa neza. Kandi ubwo inzugi n'amadirishya hose zagezemo, ariko ntago hose hari harangiza gufungwamo ibirahure,
imirimo yo gufungamo ibirahure iracyakorwa, ndetse kandi n'imirimo yo gukora installation y'amasinga y'umuriro ndetse n'ibindi bitandukanye nabyo imirimo irarimbanyije, byose bikajyanishwa no gukwirakwizamo amatiyo manini azajya supplying cyangwa se azajya kwirakw'iza amazi muri uyu mudugudu muri aya mazu, dore ko installation z'amatiyo y'amazi mu mazu byo byajya bikoranwa no mu gihe cyubakwa amazu, gisigara no gukwirakw'iza cyangwa se gusupplyinga ku mazu yose amazi akaba yahagera. Ibi byose bijyana no gutunganya hanze, birimo gukora imihanda igenda muri uyu mudugudu, bijyana n'umushinga wo kubaka imihanda yorohereza urujya n'uruza mu gice cya Gitega ndetse harimo ibintu na Kimisagara, nk'uko hari umushinga munini w'umujyi wa Kigali wo gutunganya igice kikaba cyahinduka ahantu heza cyangwa se hajyanye n'igihe, harimo gushyiramo imihanda itandukanye. Iyo mihanda rero ikaba izaza ikagera no muri uno mudugudu igakomeza igana mu gice cya Muhima gifata kuri Nyabugogo, rero ino mihanda nayo iri kugana ku musozo, bijyanishwa n'uko n'umudugudu nawe uri kugana ku musozo, byerekana rero uburyo hano hantu hagiye gusa neza, dore ko n'imirimo iri kugana ku musozo, harimo gushyirwamo za kaburimbo ibice bitandukanye, kaburimbo yaranje gushyirwamo, ndetse na hano mu mudugudu ubona ko imirimo yo kuhatunganya igeze kure. Iyo mihanda irimo ikorwaho igice kinini, usanga hari gutunganywa inkuta z'amabuye zifata ubutaka bw'umutekano w'amazu ndetse n'ibindi bitandukanye byose bijyana no gutunganya umuhanda, yaba ari gukora amarigore atwara amazi y'imvura n'ibindi bitandukanye. Ubona ko rero ahantu imirimo iri kugenda igana ku musozo itandukanye, ku buryo byose bizasiga uno mudugudu umaze gusa neza ndetse umaze kujyana n'igihe cyangwa se umeze neza. Ikindi cyitaweho ni uburyo bwo gufata cyangwa se kubungabunga ibidukikije, harimo gufata imyanda cyangwa se guhuriza hamwe imyanda. Hari uburyo bwatunganyijwe bwarangije gukorwa, ndetse kandi hari n'ubundi bukiri kubakwa, byose bigambiriye kuba bizajya bibungabunga cyangwa se byegeranya imyanda mu buryo bwo gusukura. Abantu tuwe n'abantu benshi, agomba kuba hari uburyo bwo gusukura cyangwa se bw'isuku bwo ku rwego rwo hejuru. Ibyo byose rero hari gahunda yo guhuriza hamwe imyanda, ikaba yashyirwa ahantu hamwe, cyangwa se mu gihe itegerejwe ko yajyanwa habugenewe ikaba yabanza igashyirwa hamwe. Mu rwego rero hari ibikorwa remezo muri kubona byarangije kubakwa, ndetse no haruguru hakaba ubundi buryo buri kubakwa, byose akaba ari ibigambiriye kuba byateza imbere ibijyanye n'isuku muri uyu mudugudu cyangwa se muri iki gice. Mu yindi mirimo igikorwa harimo imirimo yo gukora cyangwa se igikorwa cyo kubaka isoko ry'uyu mudugudu, naryo imirimo irarimbanyije nk'uko mubibona. Imirimo irarimbanyije kuko murabona ibijyanye no kubaka inkingi, dare ya mbere ndetse na dare ya kabiri kabigiye gutangira gushyirwaho, byerekana uburyo imirimo irimbanyije. Tubibutsa ko imirimo yo kubaka iri soko yo yatangiye nyuma, niko muri kubona ko yitaruye cyangwa se hirya y'uno mudugudu, ariko n'ubundi muri kiriya gice kindi cyegereye ya soko naho hazubakwa indi mazu cyangwa se ikindi gice cyano mazu biri mu mujyi umwe wo kubaka ibikorwa remezo bitandukanye bizajya bifasha abatuye muri iki gice cyangwa se abazatura muri iki gice cyo mu Gitega kubona ibikorwa remezo byose byifuzwa byatuma ubuzima bw'abazatura ahangaha cyangwa se abazaba bimuriwe ahangaha bazaba bayeho neza mu buryo bwo kubafasha. Ikindi kandi nuko uyu mudugudu waba icyitegererezo mu mushinga umujyi wa Kigali ufite kuvugurura imiturire mu duce dutandukanye tw'umujyi wa Kigali, tukigaragaramo akajagari nk'aho muri Gatenga mu karere ka Kicukiro ndetse na Nyagatovu hamwe na Nyabisindu byo mu karere ka Gasabo, naho hagiye ari gahunda yo kuba hakubakwa amazu nk'aya ngaya yatuzwamo abatuye mu kajagari cyangwa se mu byo kuvugurura imiturire mu duce dutandukanye ko twavuze hano kuri Mazi, yakorwa hakaba havugurwa kubakamo amazu nk'aya ngaya muri rwego rw'uko gahunda y'umujyi wa Kigali gutuza imiryango iri hagati ya 600 na 800 buri mwaka, byose bibumbiye mu mihigo wo gutuza imiryango igera ku 10,000 mu myaka 5 ya guverinoma, muri ya gahunda ya guverinoma ya NST2, gahunda ya guverinoma y'imyaka 5 y'iterambere. Byose biza bigahura nk'uko uno mushinga w'Amazi uri gukorwa cyangwa se ugigomba kuba urugero cyangwa se akabarore muri iyo mishinga yose. Ubwo twakomeje kuba update rero kuva no mushinga watangira, nk'ibisanzwe tuzakomeza tubagezaho update nk'izi ngizi. Icyo usabwa no kana subscribe kugira ngo tugumane ntagire na kimwe kigucika, kandi ukibuka gukanda like, share kuri iyi video. Ibindi nk'ibi ngibi nakagaruka naho utaha. Bye bye, ciao ciao.